Kora follow kuri Done.Kizigenza. This is song called The Wait For Me. Twikomereza. Sinzi igihe nzagarukira, ariko nzagenda igihe gito cyane, kandi nzakomeza nirinde nawe nkurinda. Nzagaruka ku bwawe. Sinzi ejo hazaza icyo hazatuzanira, gusa nkaba nshaka ko twakwibanira njye nawe. Buri munsi mpora nsenga ngo uzanegereze, ariko nzagaruka ku bwawe. Mukundwa, wowe ufite urukundo rwanjye, ni woweho gaciro kanjye, kandi nziruka kugeza ku murongo wa nyuma. Mukundwa, mukunzi wanjye, sinjya kureka kwiruka. Sinshobora kuzajya nkuhamagara, ariko umuhamagaro wawe basi uri mu ntekerezo zanjye. Nzaba ndi kure cyane, ariko nsezeranya ko uzantegereza. Ati nzajya nkutekereza buri munsi, mukundwa. Ati ndabizi ko ntashobora kuza uyu munsi, ariko nzabaho ku bwawe nanone. Ati ngiye kujya nkusengera buri munsi, mukundwa. Yani Done.Kizigenza kabisa, kuri channel zose naho wambona kabisa, follow aho ariho hose kabisa. Twikomeze no guhunga, twizamukira n'akarimbo bita The Wait For Me. Ati nubwo nagusize aho ngaho inyuma, ariko nzajya nkumva inseko yawe hamwe n'umunezero wajyaga untera mu bugingo bwanjye. Urukundo rwawe rukomeza kunyereka ko urukundo rwacu rutazigera rupfa. Mukundwa, nsezeranya ko uzanegereza. Turabizi ko ku munsi ibi mbikora ku bwawe, kandi nzagaruka ku bwawe, mukunzi. Ati mukundwa, uzakomeza urukundo rwanjye kuko nicyo gihembo cyanjye, nanjye nzakomeza kwiruka kugeza ku murongo wa nyuma. Ati mukunzi wanjye, sinjya kureka kwiruka. Ati sinzajya nanagutelefona, ariko umuhamagaro wawe uzajya uguma mu bitekerezo. Ati nzaba ndi kure cyane, ariko nsezeranya ko uzantegereza. Ati nzajya nkutekereza buri munsi, mukunzi wanjye. Ati sinshobora kuza uyu munsi, ariko nzabaho ku bwawe nanone. Ati nzajya nkusengera buri munsi, mukunzi wanjye. Follow kuri Done.Kizigenza. This is song called The Wait For Me. Twikomereza. Yani Done.Kizigenza kabisa, kuri channel zose naho. Nubwo nzaba ndi kure cyane, ariko nsezeranya ko uzantegereza. Ati nzajya nkutekereza buri munsi, mukundwa. Ati ndabizi ko ntashobora kuza uyu munsi, ariko nzabaho ku bwawe nanone. Ati ngiye kujya nkusengera buri munsi, mukundwa. Ati mukunzi, bigeze mu gihe cy'ijoro ndagutekereza. Ati ariko nawe ku ruhande rwawe uzategereze kandi wihanganye mu gihe gito. Ati menya ko meze neza kandi nzagaruka vuba, kandi uzanegereze.